Mbe rubanda mundora, mundinde ntimundenge, mundamire ntimundaze, ibyo ndaje mu nda birandenze, ndumva induru iri ku mponda, indaje irondo ndacyayunga, singikunze ukundi. Ibyo nakwiye mu mibande impande zose birahahanda, n'inshuti zose zirabihunga, nanjye ubwanjye biranzonze, inzozi zanjye ntibyasiba, isura yanjye birayisenya, singikunze ukundi. Nakunze umusenzi ngo arankunda, aruma ahuha sinabyumva, ararya kandi ntiyahaga, ahanga amaso ahazaza hanjye, naho gahunda ari ukuhica, cana uwaka ntiwantwika, bwenge buke sinamukeka, arahaha agwije akwira bose. Namukunze nk'uwikunze, mukundira n'umuryango, yewe ibyo bibi byanjye n'ibyanjye mbigira ibye, arabyahuranya arabyandaza, ashaka kwiyongeza inshuti, inshuro imubera ishyano, ndabukwa imboga mu menyo, umwanya umubera muto. Kwifata birangora, ingamba ingana ikirundo, urukundo ruba umutwaro, umutwe nawe urabyimba, ibyanjye biba uruhuri, mburana n'umutimanama, inama yawo ari ukumwanga. Nkumva iyo ndi kuyumva, naba ncyanzura kandi umutima uti buretse utibabaza, ahari uracyamukunda. Kwifata birangora, ingamba ingana ikirundo, urukundo ruba umutwaro, umutwe nawe urabyimba, ibyanjye biba uruhuri, mburana n'umutimanama, inama yawo ari ukumwanga, nkumva iyo ndi kuyumva, naba ncyanzura kandi wa mutima nanone uti buretse utibabaza, ahari uracyamukunda. Nica nireba nkababara ndeba nkarira yumva, akiyumvira akanyikiza ati tuza rukundo, ibi bya nyirarubeshwa, kumbe rukumbi yampinduye nk'umurimbo, nako umurimbo barawurimbana, yampinduye nk'umurambo. Yewe nitagarambo amboha ndeba ndenza abandi, ashaka impamvu mbunga ngahora nakwinginga ntagira ingingo, ifuhe ntazi impamvu intashye, indenza impinga indaza ndiranganya ngo ni urukundo. Ha. Singikunze ukundi, banjye ni mundeke, na rwa rukundo numvaga rwaje ntazi rukanzonga, rwabaye umwanda n'umwaku, umwijima ninjye uwuzi, rwanteye kubara imyaka, amezi n'iminsi, rwansigiye gutinya, amakenga nayo yuzura impamvu, urwo nararucitse, ariko singikunze ukundi. Mwe mumpimbira guhurwa, kwirengagiza no kwiyemera, ubaye njye wabigira ingeso, mfite impamvu imvuna, imvano yayo ni urukundo rw'umwe rwitwa urwa babiri, umwe muri bo ni umukinnyi, atunze imyaka itabihamya, saa y'ubwana ni mukuru, wenda yaba undi, nubwo ubukuru butarimo imvaho, agahinda utewe n'umukuru, shaka munga cyane kurusha undi. Burya uzambeshyera umbeshyuze, ariko numbeshya urukundo uru rwa cyane ruzakuvuna, uziyemera uniyemeze, uziyumva wimena inda, uzahura n'uwihebye ankorera akubye kenshi gashoboka. Uzitwa ibandi risanze irindi, uzamuririmbira byumva undi, uzaruha ubutaruhuka, uziruka wahagire ntiyishime, uzamushima birenze ingohe, uzaraza umwe araza undi, uzabiteka ntabirye, nunabihaha ntabiteke, uziruhutsa kwiyame, niwishima muzabipfa, numutazakuroga, nimunagumana uzasara, yewe uzisanga unamusaba. Uzakumbura amahoro, ukumbura icyubahiro, kwishima no kwisanga, gukundwa no gukunda, kunyurwa n'uwo usanze, uzakumbura kwingingwa, kwambikwa n'urukundo, uzifuza ibyarenze, uzabana no kwishinja, uzabungana kwiyica, bizarangira umwimanitse. Simpanura sindagura, sinzi niba isi izakwanga, akebo nigeramo, akanjye nurabeho, uzahangane n'ibikotsa mu mutima, burya urwiri rw'urwango ntirushira ikuzimu, kami ka muntu ni umutima we, uzaganiriza uwawe umenye. Uhombye urukundo utazigira, ubuze amahoro utazabona, uhombye icyizere kingana isi, ubuze inshuti magara, uhombye imfura mu mutima, ubuze umuryango utari muto, uhombye icyubahiro mpamo. Ngaho ugenda ugwize kandi utunge, usenge kandi cyane, usibe kumva impamvu iyawe irwaye ubwoba, ubwonko bwawe wibutinze ubwawe uteye ubwoba, uhahe uronka usibe uwivumbura, uronka uwivumbika, ejo isi itazakotozwa igitutu n'umuntu utunze. Uzagwize inshuti izanjye n'izawe, uzagushimira ubupfura ubwo bupfunditsemo inzigo, ndagusabye uzamugirire impuhwe nawe ntazaba ari we. Burya uko uteye si kusa, urebye inyuma usa n'imfura, wagera imutima hacumbikiye ikibi, uziyumanganya utazabikora nkana ukamutera kubabara, dore ubagwisha mu rujijo. Naho njye singikunze ukundi, urwanjye n'urwo rwaraciwe, n'icyizere cyarayonze, n'intege zaracitse, Imana data itunze impamvu, ahari wenda yandi mukundi, erega nanjye sindi marayika muntu.